Yo, guys. Uyu mwaka wa 2019 ugiye kurangira ariko man wari danje kabisa wari tough kuri njye wumva wari urimo ama big decision man mu myaka yanjye yose nabayeho uyu mwaka wari stress big decision n'abantu benshi ngiye nkura mu buzima bwanjye numvaga ko bigoye kubakura mu buzima bwanjye ariko mbakura mu buzima bwanjye kubera ko nabonaga ntago dushobora kwinjirana muri 2020 akazi maze imyaka nkora akazi ariko nkabona nago bigenda biragenda ariko nago bigenda kuri vision ngiye mfite bro uyu mwaka do nice ngira gucya ndakata uyu mwaka 2020 ngiye kutangira n'imigambi yose mishasha bro nawe niba hari akazi ubona bitagenda neza ntutinye tangira aka kanya reka kuvuga ngo nzayikora nzaba mbishaka niba ari business wifuza gukora hari ikintu wifuza gufata decision ukavuga ati yo ngewe hari ikintu nshaka gukora gitangira urugendo aka kanya muri 2020 niba ufite umukobwa ushaka gushaka cyangwa niba ufite ushaka gushaka umukunzi mushake aka kanya muri 2020 vuga ati yo I have to take my decision muri 2020 2020 man tufate decision nini abantu baduka abantu bari negative mu buzima bwacu tubakure mu buzima bwacu humura abantu barahari kwisuza babona ushobora kuba ufite umukunzi nurugera guva stress cyangwa umugore cyangwa umugabo woreva gwa stress ukaba wumva ko yo gusubwo ni muta mana yange nzatangira ubuzima gutese mana busubwo nzabona undi nkunda yo I promise you ushobora kumubona ni utamubona hangana utamubona muri wamubona kuri isi yose ibintu byose birashoboka gusa icyo nkwimbifuriza ndashaka 2020 twese dufate decision zikomeye tuvuga ati yo hari ibintu bimaze kundushya hari ndi umusinzi njya nk'inzoga nyinshi cyane ariko aho bigeze nge kuzistopa zituma na savinga yo cut mani uri umusamba gise uyu ry'abana bya hatari kandi ufite umugore cyangwa ufite cyangwa se ufite na shedi mani fata decision niba wumva umutima wanjye ugucira urubanza fata decision uyu mwaka wa 2020 ukate ibyo bintu byose kandi birashoboka I promise you guys yo nago nababesha 2020 mana yanjye mfite goals za danje kwanza ubu ngubu ndacyari muri 2019 ariko bro guys man hari ibintu bimwe namaze gukura mu buzima bwanje ntago nshaka kubyinjirana muri 2020 muri 2020 ndashaka kuba umuntu uri seriye umugumani umuntu umeze gute se man w'inyangamugayo nta kubeshya nta buryarya man nta kubeshya abana babandi nta kubeshya umukobwa wabandi rukundo kandi nzi ko nta vision yo ntago nshaka kugina inshuti bantakariza umwanya ndashaka kugira inshuti imwe cyangwa babiri cyangwa se nabo bagende mbe nzi ko mfite abantu bafitiye akamaro gusa igihe mukenereye abajyamba abandi hafi ye nanjye namukenerera nawe abandi hafi urumva ndashaka abantu bari vibe man tugomba kuba love tugomba kugira tugomba gusapotinga na pana wa undi gusa ugomba kuba inshuti kubera ko ari kintu nkeneye umuntu abantu nkabo ngabo cut muri 2019 2020 tuyigemo dufite imigambi mishyashya man iyo mwaka dugomba gufata decision zikomeye niba ushaka kuvuga ati yo man aka kazi ngewe nkora karananiye njya man kamaze imyaka myinshi reka gutinya mwana wa mama reka gutinya ushobora kugumaho ngaho ugasira ndinda usaza utakunze ibintu niba ushaka ufite imana ushaka gukora hari ibintu ushaka gukora music ushaka kujya studio yo 2020 ya studio nzuzi zawe zigereho urumva ndashaka ngo twese inzozi zacu zose buri muntu wese unkurikira inzozi ze azigereho ay man subwo buriya muri kubona meze fresh ay bye